gikunze mperuka hari hose hari amashyamba witegereje ureba na za antene ko dusigaye turibaza televiziyo mufite n'umuriro mperuka nta muriro urahagera aha hose twateye imbere ntabwo warebye no haruguru mu gikari nta robine wabonye itegereze na za mboga mwajyaga mugura mu mujyi mva ziriya zihenda kube yewe ntuzabibera nka gusoromera ugashyira abana nshakira ikibanza se bivugane rero na musaza wanjye ahubwo ubigemo kubikugiramo rindira nugera mu rugo nimugoroba ndamuhamagara umaze kugera mu rugo mbimubwire maze nawe uze witurira aha ngaho wumva uburyohe hano hantu nahakunze ndabijyamo rwose sha ndabona amasaha rero agiye wari ukoze kudusura ukamugeza aha ngaha ihangane ubasuhuze rwose ndabasuhuza nanjye musaza wawe ndamusuhuza suze n'utwana ariko ntubona uno mushumba reba kugira ngo inka yanjye ibirara ahantu hameze gutya hadasa ese ubu wamuraza muri bisogorore yaryama agasinzira cyakoze ikintu azi ni ukurya no kunywa amata mbwiye ngo pamura mu kazi batuye mu giturage ariko si mu giturage ndimo ndabona ari heza wahabonye ukuntu ari heza ni heza cyane mva nanjye ngiye kuhashaka ikibanza nahakunze mpaheruka ari mu cyaro uzahaze nta kibazo nanjye nzanza mva nahakunze ntiyabuze ibyo kurya ntiyabuze ibyo kunywa ntiyabuze aharara ntiyabuze n'amafaranga muhemba ariko reba ukuntu inkange ahantu irara reba ibisogurira ahantu hose nanjye ndamumaze amezi atandatu ntamuhembye n'ifaranga na rimwe nazamura umutwe munini mpite mwirukana nzana undi kuko ibigi bisa ibintu agire kurya agire kunywa amata agire guhembwa amafaranga kandi we namuguriye matera araraho ndagaruka aho nimusanga arye gusa kurya harabize kurobeza arabize mwabana muraho neza papa muraho uvuye hehe uvuye hano ruguru mpeka abagore we gusaza no gusahurwa we mpeka abagore akabagore beza we mbega ibisaza byo mu cyaro wabibonye mva biteye isereri ariko peti fure ndakumva uriya mushumba urayagiye akumva nk'ikibazo mbajije ubu se ko turi kumwe aha ngaha namenya uriya mushumba ahanaherereye wowe nagiye no muri bya biyoga by'intanu ibaze reba ino fumbire imba ntinduruye mu cyaro cy'inka urebe ninjye wayisasiye urebe ibintu byose nitwe tubikora aba yagiye hehe none se uzi ngo ni uriya mushumba niwe bireba gusa none se ubu muzi haje agasanga bimeze gutya inka nta bwatsi ifite ukeka ko wewe yagusiga ujya umenya uko urabisobanura ariko ujya umenya ko twize tuba tugomba no kwiteza imbere tugomba kuva muri izi nka nta kindi twari gukora rero mbonye wicaye ngira ngo
ngira ngo nikirikiri giye kumbwira kumbe nibyo reka ngiye ndangize bira bintu mwana nikorere uwe nge nari naniwe nicyo gikwicaje n'isi urumva tutagomba kuganira ku kibazo cy'uri amashumba ariko buri uri amashumba yigeze kumpereza rimwe atsanganye n'aba mukobwa kwa Matias yarahirije ubu iyo izo nkuru kabari zushanga ngume kumva hano ehe cyarekamara gukora ibyanjye birangire mane nigendera ibyo bivemo none se waba wereze tukabanza tukanaganira urabona uri amashumba twamukorera iki ibyo nakoreye naraje sanga umushumba kuva mu gitondo narahiriwe ndamubura murewe nawe inonka ukundi maze kunanuka soko yanganaga murewe ikintu kirarukuru cyahindutse ibiroba gusa suku cyari kimeze murewe ino bifumbire byose byirirwa binukira inonka urumva kugeza ubu ngubu inkangi kaba iterwa ishingiye buri munsi kubera iri yambwa y'umushumba numvise ngo hari ahantu ngo ajye ajya kurara kumu sinzi imbarashatse umugore nanabuti kubw'ibyo rero yawe ndaza kugira ngo twungurane ibitekerezo ariko nta ikindi gitekerezo mufite imbaraga muri abasore nange sindasaza cyane ku buryo inka tunanira n'iriya nyana yayo ndashaka kuri ya mushumba tumusezerera tukikorera ibyo ngibyo nibyo papa yarananzaniye hano twari tuje kuhakora amasuku none dusanze hari ibyo mwakoze namwe ariko pe ibi byo nange bimaze kunyobera by'uriya mushumba rwose dufite imbaraga turi abasore iyi nka ntabwo yatunanira mureke dufatanye tujye tubyikorera bitihise uriya muhungu shumba inagende reba aya mafumbire yose iyo ajya kuba yarashyize hano mu mirima niko twasezeranye amasezerano dufite ubu ngubu mba neza ibishyimbo ariko reba ntisiniriwe mpinga kubera ko hamaze kuba ubutayu kandi ifumbire iruzi hari ubwo hasi harimo nka metero ebyiri uriya mushumba gusa wamubona nkuko wabonye ukuntu gisigaye kijya rega amata asigaye ayinywe n'ukuntu gisigaye kingana hari amata se nkibona nta mata tukibona byose ararya asigangana na vejuru nuko uvuga ngo rebe natuvire mu rugo cyangwa tutashaka undi mushumba rwose uri amazi kuntera ibisirane musaza rero twetwe tunyuze hano tubona ukuntu hameze ahora ni iki wa mwana turibwiriza tuba dukora ariko twe dufite indi mirimo tugiyeho oya ariko uzi kubona intumbi ya mugiga irya ikaryama ikanywa ubwo rero murakoze ntacyo mugende mwe ni mugende mwe ni mugende turabigira hino azana guhereye icyo koze reka nihangana uyu munsi ejo nindarunura tubaze ndahamagara so wanyu mubaregere oya mama ariko nawe ugomba wivuga ngo tuba turi mu bintu by'ubusa urabizi tuba twagiye ku isambu sinzi ngo hari akumurima byose ni ibintu ubuzi tuba turi gutaha usababwire baduteguze baze kare natwe tubitegure nk'umuryango twegeranye sibyo nibaza tubakire neza tunabahobere babone ko nyine natwe turi abantu nyine nyine bafite umuco eh niko nabasezeranye bavuga ko ubutaha bazanteguza batazantungura uzabwire nanjye mpari ntabwo twakubeshyura bizi ndamutse nsanze muriho mumbeshye mwabara mbabwire nabahana kuko imba mugiye gushakisha mugomba kujya mugiye gushakisha ariko mugataha kare